hari umuntu ushobora gutira akavuga ati ya niyo namutije ntabwo umukiraro kizima. Semanyenzi anize inkweto, Semanyenzi anize ishati, ariko nza kubura akantu kambura agashati k'umurimbo. Hari ushati twari tugezweho twitwa Trabura. Trabura yagiraga akanuma hano ku mugongo kari kagezweho kandi n'umusore nanjye gashaka avuga ntiwakaniza navuga ubutumwa mfashijwe nk'iyi niforume niriza ubusa kugira ngo ndebe uwaba ka Trabura. Ishuri ry'Imana rero mu gihe ujye kwa Alfonse aragutiza Trabura ngeze ndabona igihe gisangaje kandi nzamara ukwezi kwangiza agashati keza k'umurimbo abitishaho amashati atatu bitamo Trabura nabisengeye. Ubu utazi gukora inama hari umuntu udafite umumaro ujye utega amatwi abana bawe baguhane ujye wemera bamukurikire. Afite byose n'umwe muri turamuha ariko ntafite uwasaranga umwana wenda ati noneho wamujyana ibwakure umugabo arashaje kandi umugore ntakanagira ni mubi nawe ukaza gukorera imana ukorera abandi ntaho abigusabye ngo umugabo arahaguruka ngo agiye muhamagara se waramuhamagara mumbabarire mumurike ntabwo yahanuye
umwana arapfuye pe ubusa tuzongera kubaho umugore uyu muntu nabwiye baramucikiye karabusa uyu muntu wagabuye uyu muntu wagaje muri iyi nzu uyu muntu wagaje kuri apatema ndahembwa we amuryamaho arasenga aruhuruka arasenga aruhuruka arigeza ageza hasi arayora ngo amuryame inshuro ya karindwi ibihumbi intumbi irashushe ngo amubwire ati ubuzima buracyarimo arongera arasenga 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 wishima iteka musenga ubudatuza mubibaho byose muhore gushima n'ikimana ibashakaho muri kirisito yesu wakimara kumuryama hejuru mu mwanya yitsamura karindwi akimara kwitsamura ngo aramuterura amushyira nyina barabwira ati mariya nk'uyu mwana wawe ngo wumve nawe ati naho byaba byarabaye ni ukuri none wamenye ko uri umuntu w'imana gusura ngo wapfuye muri saa agiye gutaha babwira wa mugore bari barabaye inshuti aho gukorera abandi ntabwo bisa nk'aho ibyo bakorera ngaho ndabona gukorera abantu mutarabana ku butoni uzu uzanira abana baba barapfuye ubu ngubu ni remera nzahora ni remera se hari umunsi muzamperekeza ubu se nzu uzagirira neza ye nise korera imana hakiri kare n'uzu uzakorera ese wabarizwe nande ga masumbu ni ryo wamukwemye gukorera imana ni ugukorera abandi gukorera imana ni ukubitsa ubwami gukorera imana ni ugukorera izarira abandi bakimara kumwiza ngo aramubwira ati mada ngiye gutaha ariko hari ikindi imana igeretse unkurikire mu bakire ngo aramubwira ati nubwo uri umukire n'umugabo wawe akaba ari umukire imana ibishuriye ko muri iki gihugu hagiye gutera inzara y'imyaka uzi ko abakire bajya batekereza ko batazakira uzi ko n'abakire bajya batekereza ko batazakira imana ntibitse ibanga ry'ubuzima bw'umuntu ejo hawe hazwi n'ijuru ntukishingikirize kubishyira ujya gushingikiriza ku mpano irenga ibitaro uramubwira ati kandi ubu butunzi bwawe ubusigaye mu myaka irindwi n'inzara izatsemba iki gihugu aho n'ibimenyetso byinshi arangira ngo ati kandi muri iki gihugu nubwo ureguwe neza n'inzara izatsemba abantu bazaryana bazarya amahurunguru y'ihene hano hari umupasitori w'umurenge habaye inka ariko ushobora guhabwa ibyago zarashe wakimara kumubwira icyo ngo umugore yishingikiriza ku ijambo n'imana araruka aho umugabo we yarapfuye ahungana n'isa yarapfuye ariko ahungana ijambo ry'imana ahungana n'imirimo yakoreye imana wageze mu bafilisitiya amara y'imyaka irindwi imyaka irindwi irangiye wahunguka umwana yari amaze kuba umusore mukuru elisa yari yarapfuye yaze nawe ari aho ngaho ari umubembe ariko akabwira abantu iby'imana ari umubembe ngo njye hano kandi bakubwira umwe mu bayisilamu bose turabizi aho muri aho utuye hahoze umugore kandi umugabo udatanze twabanaga yamubwiye amusabye umwana umwana anapfuye aramusura mu mwana aramubwira ati cekeka yamubwira ibindi ntumbwire kuzuka kuko ntabwo bizera kuzuka ngo akimubwira ati ntabwo muzi ariko ni ukuri yaragiye umwana we yarasutse kandi uwo yarasutse yaragiye kuko umuhanuzi ariyo aravuga ko inzara izatera ngo akimuganirize ni mu gice cya munani niba ushaka gusozereza ngo akimuganirize ibyo wabona wa mugore w'umushuri wo mu kazi ahamukanye n'umwana w'umuhungu w'umusore ngo njye hagahagarika ikiganiro babwira umwana ati nyakuba dore muri uwo mugore nakubwira ni umwana wa nuriya wasutse nari ntare ngo umwana baravuga ati ni mu mwigizi ntaguca kuri nyumba kumeka ntaguca ku kagari ntaguca ku murenge ahita pesa ngo aragenda bageze imbere y'urukiko ry'ubwami ngo aramubwira ati njye yamamaza mbwira ibyakubayeho ni iki undi aramubwira amubwira ati kandi umwana wanjye wazutse n'uyu nguyu mwana wawe ati noneho nyakubahwa ndengera imirima yanjye barayibohoje imyaka irindwi abantu barayitwaye none nakurahiye ndende uwo mwana aravuga ati uwo muntu imana yaremye umwana mu nda acuze uwo muntu imana yazuriye umwana ndahangane mwimbe ibye natangaye washaka umuhesha w'igihe uhasome washaka umuhesha w'igihe uramubwira ngo wizihe
genda uheshe umugore ye byose byose abari mu isambu bavemo abari mu mafambo bavemo abari mu mazu bavemo umwana akoresha itegeko ati kare mumuhe ibyo mwahinzemo ibyari indishi zakaba Ese me lo cuchillo, me lo valía, me lo valía.
mumarira nti muzaho batuye muzaho baryama abanyarwanda bari kugurira abandi saso n'abaririmbyi nta n'icyo umariye mugenzi n'uwo mwicaranye uranaga ujya ubaha umwanda isaha mu ndinde niyo mpagaze iruhande mu bicishi bakindi sinyafashwe ko n'uriya mupasitori mwarimu yahagaze ariya numva ari umudayimoni umariye abandi gukorera imana ni ugukorera abantu ndebe neza ndabakunda ni ukuri icyo cyatumye nza arwaye naje gukorera abandi kandi umwami azamuye ngo wakoze haleluya dukorera abandi ntukamaranire kujya muri kora ntukamaranire kwa pasitori gukorera imana si serivire zote mu buturage bwabo emperega serivire sa serivire no yari mu butukana n'umupolitisi ishaka riri ku butegetsi harimo ngo ntabwo ari ishaka ryo kwigaburira ahubwo ni iryo kugaburira abantu iyo pati ya yesi iravuga ngo ukunde imana ukunde na mugenzi wawe icyo wariye ukimugaburira icyo wambaye ntambare aho waraye rusi yavuze ngo iki aho uzarya uzarya icyo uzarya tuzabisanga aho uzapfa tuzapfana niba mpamba mpamba ntunyigire gutandukana nawe ndamukorera rusi yakoreye nyirabukwe kugeza igihe rusi bakabuhaye n'umugisha gukorera nyirabukwe ni ngombwa gukorera imana nongere mbivuge mbisoza ntabwo gukorera imana ariko ugatuti gukorera imana ni ugukorera abandi ugamije umubiri ukoraho abifuza gukorera imana bakorera abandi rero dutega amaboko ntawe utanabishaka ni muhaguruke mwese ni mwese mwe ugende mujye mu rugo muri iyi minsi mikuru ndabifuriza noheli nziza n'umwaka muzima uhiye wa mbere mbere ndabifuriza rwose ariko ntimukambare muri iki kwandika abandi mubere abandi amaso mubere abandi ibintu nageze igisanga ngo ntabwo ngo oh biye na biye bitara biye na si bambwira ngo biye na biye ubu mu cyongereza yuwa simati thank you yuwa simati thank you na none urabona thank you mpabwa ni thank you wayihe bufonse thank you bayihe se yuwa simati thank you naranye aho abantu bari bamugisha bufonse wanyambitse turamura maze ndabwiriza ndafashe ukuntu reka mbaye neza reka niyo umuntu yambaye neza yimba neza niyo umuntu yambaye ikote ryiza rwose aranafashwa pe ese bagize icyo mukora kugira ngo abandi bafashwe ugire icyo mukora kugira ngo abandi bishime ugire icyo mukora kugira ngo abandi bamenye yesu gukorera imana ni ugukorera abandi dutega amaboko tubigishe gukorera iyi kora gukorera abandi iyi seti izamamaze yesu muzareke kwamamara yesu azamamare abake basukuye kwamamara hamamare yesu abandi bamenye ko yesu ari umwami mubabona imirimo yacu myiza bahimbaza imana dutega amaboko dusenga igira hino pasiteri igendanwe mfashe kandi simba hano yagiye ariko ntagira ngo mbabaze urumva gukorera imana hari igihombo kirimo izatwishyura n'indishyi z'akababaro ni ukuri ubundi arwaye umugongo washize umuvureri nawe mutamenye imana izamara ngo wavuga gacyari umugongo warashize inshinjira mugaragwade wakirarutse muri mike injira mu neza washoboshe aho niho nzamuka mu ndimi nshya ntawe ubuze nzishima pe izahanagura amarira na risi ubuse mwamenya ko ndira uwabona nambaye nyine yamenya aho naraye ndira aha nijoro ryarara umuntu wakubona ubyina nakubonye usimbagurika ariko ntabwo akubona urira ubuse nta ntimba ugira zirahari ariko yesu yishyizeho n'intimba zacu niyo mpamvu gukorera imana ni ugukorera abandi twihanganiye muri ibyo tugendera muri ibyo gukorera imana ni ugukorera abantu niba ukisengera mujye gusengera n'abandi ntimukayirimbire mujye kuririmbira abandi gukorera imana no gukorera abandi gutega amaboko twigishe gukorera abandi ni ukuri bashoboka fata mu myenda yo gukorera abandi ibiryo byawe byo gukorera abandi ishami izo nkweto zawe wagira ngo ni muri bato fata imyanya myiza itanga irambika igira neza abandi